naraye ndose amahoro iwacu mahoro meza izuba ry'amahoro watumurikiye ndakwibuka gihugu cyanjye ndakwibuka gahugu keza ndakwibuka cyane Rwanda rwiza Rwanda rw'imisozi igihumbi Rwanda rw'imisozi nyaburanga Rwanda rwiza rw'akanyarwanda Padiri wajyanye Kayibanda bwa mbere i Burayi muri 50 hari mu kwezi kwa munani amujyana i Burayi mu nama y'abayobozi abiri. Muri urwo rugendo rero Kayibanda bari mu ndege yabwiye Dejime Pati buriya murabona mudakina n'umuriro ati nimudufashe kwigobotora ingoma y'abatutsi ati ndetse nimutabikora abahutu bazakora imyigaragambyo contre vous. Ibyo nabihereye nyine ku rwandiko batahutse Dejime Pati yabyandikiye umukuru wa Padiri Bera witwa Borukeri ati Kayibanda twajyanye i Burayi arambwira ngo turakina mu n'umuriro turebe ukuntu bari abantu b'abahutu b'injijuke tubafasha bigobotora abatutsi. Ni ukuvuga ko rero Parimehutu muri makeya ntabwo navuga ko ari abazungu bonyine bayikoze. Kayibanda yigitemo uruhare rukomeye cyane mbese naho Kayibanda kuva akiri mutoya icyo kintu yagifite cyo kurenganura abahutu. Yego private mbere yo kugira ikindi mbaza nasabye umwanya. Yego murakoze. Hari ibintu nkeka dukeneye wenda gukora ubushakashatsi ni byiza no gushaka ubuhamya n'inyandiko ariko na interpretation nayo burya hari ibintu bitahita bigaragarira amaso. Hari ikintu cyagaragaye ko mu nyandiko nyinshi buriya zitirirwa muri kiriya gihe cyane cyane cyitwa cya revolution, inyandiko nyinshi zitirirwa abanyarwanda ugasanga bijyanye na logique y'abakoloni ibintu bari biteguriye. Hari ingero, hari umushakashatsi wakoze teze ya presence muri 2017 ngira ngo muri Université de Bruxelles witwa Philibert abitangaho ingero zimwe. Hari nk'ibintu bya bashaka hari urugero rw'ukuntu uriya ntuza geologiste wari resident spécial w'u Rwanda yakoresheje inama y'aba-administrateur akababwira ngo arashaka ko bavanaho abatutsi bose basigaye muri administration babakureho, abatarapfuye abatarahunze bashaka impamvu izo ari zose zituma bavanaho. Noneho atanga urugero ko yakoresheje ubushakashatsi ku cyari bwana cyangwa icyo gihe yerekana ukuntu wari administrateur waho witwa Nice yakoze yaragenda aredige tract ubwe atumiza abantu barabaye buke ba Parimehutu yandika tract ivuga mu izina ryabo yuko badashaka sous-chef, hari sous-chef yashaka kugira ngo avane ku mirimo. Noneho barandika barayisinya ariko abakoze ubushakashatsi nyuma basanga ari urupapuro ubwoko bw'urupapuro ari wino ari imyandikire basanga bijyanye na raporo neza zanditswe na wa mu administrateur. Donc hari critique historique bakora ikerekana neza isano y'inyandiko basanga byakorerwaga mu biro bya ntuza bya wa administrateur w'umubirigi ariko yasohotse yitwa kari yabo bashefu b'abanyarwanda abantu batatu bamilita ba Parimehutu amazina ntabwo nyibuka bandika bavuga ngo uyu mututsi nitumushaka ngo nimukure mu kazi nimutahamukura tuzamwivaniramo. Yari menace iteye ubwoba. Ariko wowe wakoze ubushakashatsi wandika n'igitabo ku kintu cya ethnisme. Icyo kintu cya ethnisme cyangwa se irondabwoko kuri mwebwe nk'abashakashatsi ubundi irondabwoko ni iki kuko ni naho bijya gupfa bihera? Ndagisubiza ariko reke ndangiza icyo kintu ari nkiriho. Nashaka kwerekana yuko inyandiko nyinshi no kuzisoma twitonze burya. Donc hari abashakashatsi benshi kandi harimo mbo bavuze wa constitution nizere ko harimo Jan Linden. Cyane Jan Linden ari mu bantu batumijwe n'abaperezida kugira ngo abandikira amateka niko bandikira amateka y'abaperezida na politique mu Rwanda. Ari mu bemeza yuko iriya manifeste de vote yanditswe na DGMEP na ntuza na Ernot nitwa Ernot Charloine Ernot abo babiri Eugene Ernot
kandi ukabasanga n'ubundi na mbere hari ibyo bitaga za cercle z'abaintellectuels mu Rwanda. DGMP yarayikreye ashyiramo abo ngabo baza gushyira association y'abarimu bize mu ntuzo z'abagatulika. Kayibanda yararimo n'umuntu wagiye ategura biroroshye kugira ngo amwitirire ngo twajyanye mu ndege ambwira ibi nibi, kuko ikintu bagukorana kugira ngo berekane yuko ibintu byose ari abahutu babijana. Ati ikintu cyangaragariye ati nuko ibintu byose biro bikorwa mu Rwanda. Ati hari agatsiko k'abazungu abenshi bari mu Bubiligi. Ati bintagorwa, ati ubutagorwa barusha abahutu bitwa ba leader Hutu, bitaga ba leader Hutu ba Kayibanda na bagitera abo ngabo. Ati babarusha ubutagorwa no kwanga abatutsi. Icyerezo ni babaha resource, ni bakorera za démarches zose politique kugira ngo bumvishe inzego zose z'ubuyobozi mu Bubiligi, kubumvisha yuko ibitekerezo ari by'abahutu ariko nyamara nabo bantu babitera. Donc icyo kintu ni ukukitondera uko bakoze ku buryo nyine ibintu babikora bari inyuma, ariko bakabigaragaza nkaho ari abahutu batombotse, ari abahutu barakaye, barenganye, bagize gute. Ariko nabyo bifite ntabwo bishingiye ku mateka biri, bishingiye ku kiswe ideologie mythique. Na nitubona umwanya turi bubiganireho. Warumbajije icyo cy'amoko, kuko jenoside umuhigi ubwoko bw'abatutsi, abahutu biswe ubwoko, abatwa biswe ubwoko, kandi biragenda ibintu biremereye cyane. Yego, mu bushakashatsi rero mwakoze mwasanze ibi bintu ari ubwoko scientifiquement parlant? Scientifiquement ntabwo ari ubwoko na gato, kuko ibyo bita ethnie ababirigi bo sababirigi gusa, aba explorateurs, aba administrateurs coloniaux n'aba missionnaires abageze mu Rwanda mbere n'abatarahageze ariko bamenye u Rwanda bari Tanzania, kandi banditse bwa mbere ku Rwanda, abitwa ba Stanley, abitwa n'abandi ba explorateurs. Abo bose bandikaga ku Rwanda bavuga ngo ni race, donc nta nubwo ari ethnie. Bo bahitaga race nk'uko tuzi abazungu, abirabura, abo bita les jaunes, abanyaziya. Donc bo babishyiraga mu rwego rwa race. Nuvuga ngo itandukaniro noneho rirenze ibyo bita ethnie, ahubwo bigeze muri race. Niko anthropologie nako ethnographie y'abanyaburayi mu Rwanda yari imeze. Ariko mu by'ukuri bakubwira ko uretse na race nyine nibyo bitandukanye cyane. Ufashe abirabura n'abazungu cyangwa se n'abanyaziya, izo ni race. Uretse ko nabo hari abavuga ngo nabyo ntabwo yagombye kwitwa race zitandukanye, kuko ubundi yagombye kuba une seule race humaine, hagombye kuba race ya muntu. Hari izo mpaka ziracyahari. Ariko noneho ugiye mu rwego rukurikiyeho hari ibyo bise ethnie cyangwa tribu. Ethnie ubundi muri anthropologie y'abazungu muri za kinyejana cya 16 cya 17 ni correspondant n'ibyo bitaga état nation. Uvuga ngo ni igihugu gifite ubuyobozi, gifite territoire izwi n'imipaka izwi, ni nation. Kuko bavuga Ubudage, nkuko bavuga Ufaransa, nkuko bavuga u Rwanda, se bavuga ururimi rumwe, bahuje imico, bafite ururimi rumwe, ibintu naho batuye. Rero iyo ugeze mu Rwanda usanga icyo kintu abatutsi, abahutu, abatwa bagihuriyeho. Batuye hamwe, bavuga ururimi rumwe, bafite institution zimwe bemera, kandi bimaze imyaka n'amagana n'amagana. Noneho gusa hari ikintu nyine kigaragara mu mateka nyine icyo abantu bakwiye gusigarana ku bijyanye na ethnisme, ubwoko muri iyo sens anthropologique. No, baje kuyapika kuri Afrika no ku bindi bihugu bakolonije muri Aziya na za Amerika. Bo baravuga ntabwo bari abantu bakolonijwe, ntabwo twabemerera kwitwa nation. Ntabwo bari babyemerewe. Donc kubera kubasuzugura bati nation bivuze ko na abantu nyine mwarafashe igihe kirekire kugira ngo mwiyubake, mufite cohesion, mufite ikintu kibahuza nyine gikomeye. Bati rero ntabwo twakugereranya na bari abashenzi. Donc nation n'abanyaburayi bari ni za ethnie, ni za tribu. Donc ni amalgame y'abantu bahujwe wenda n'amateka cyangwa se n'ubukoroni cyangwa n'ikindi, ku buryo nyine nko mu Rwanda byarabagoye ko basanze n'abantu bamaze imyaka amagana n'amagana. Ariko kubera ko mu mitwe yabo baje ari abantu baje gukoloniza, kandi abo baje gukoloniza n'abantu bagennye ko ari abantu baciye bugufi cyane imbere yabo, ntabwo babemerera kuba nation. Niyo mpamvu baje nyine bahita race. Donc umuhutu ni race, umututsi ni race, umutwa ni race.
ariko noneho barabiyempoza rero byiswe etni babanje kubyita rasi nyuma biza kuba etni muri literature yakurikiye literature pseudo scientifique yakurikiye biremerwa n'ubu turabikoresha tubyita ko ari za etni ariko ni entre guillemets donc ni entre guillemets ntabwo ari byo padiri ashaka kugira ikindi yongeraho n'umuntu ashaka kugira icyo mubaza kandi akibaza ari batera byavuze binyibutsa nyine ibyo nakweze ku bushakashatsi mbona ko abazungu baraduhemukiye pe ku buryo ari kubona bukomeye kandi babishyize mu bwenge mbese abazungu baradusenye babifata igihe bashyiramo n'ubwenge mu bushakashatsi nakoze nagerageje gukora mbese icyo nakwita karandiriye y'amaritikiri yasohotse mu Burayi mu Rwanda muri Kongo mu Burundi avuga ikibazo cy'amoko mu Rwanda gusa kuva 54 kugera 62 bisohokera i Burayi ni Burayi ariko mu Rwanda nyine ndashaka kubaha echantion hari ibinyamakuru byinshi nyine binagiye nabyibaye no mu Rwanda ariko reka mfate nka kinyamateka ikinyamakuru cya Kiliziya Gatolika mbere kukuntu abazungu babikoze mu buryo babishatse kandi bagashyiramo imbaraga n'ubwenge kuva 54 kugera 62 kinyamateka yonyine yasohoye article zivuga Hutu na Tutsi 1228 muri mu myaka 8 umwaka wa 58 honyine kinyamateka yonyine yasohoye article 303 zivuga Hutu na Tutsi ku buryo icyo kinyamakuru mbese iyo teme Hutu na Tutsi niyo yari imbere cyane kandi bakavuga berekana ko ntacyo bapfana harimo ikibazo gikomeye ikindi kibazo mvuga ko abazungu baduhemukiye bafasha abahutu n'abatutsi na article zandikwaga n'abazungu n'abanyarwanda ariko umuyobozi wayo ya Padre de GMP Kayibanda ratarajyamo Kayibanda yari directeur en chef mu by'ukuri abantu baribeshya Kayibanda ntiyigeze aba umuyobozi w'ikinyamateka yabaye umwanditsi mukuru biratandukanye burya iyo ufite ikinyamakuru umunyamakuru urabizi ibyo wanditse bibazwa umwanditsi mukuru yego wowe uri umuyobozi nako bibazwa umuyobozi w'ikinyamakuru hari umuyobozi n'umwanditsi mukuru nano kuri RBM murabifite ikinyamateka yari ifite umuyobozi witwa Padre de GMP ku 54 Kayibanda ari umwanditsi mukuru byonyine kumuhakaza muri ikinyamateka akamugira umwanditsi mukuru ubwabyarimo message icyo gihe kandi witwa Aloys Munyangaju nawe yari afite ikinyamakuru yo barakitwa Tanvo d'Afrique cyandikirwaga i Bujumbura butekereza Bukavu cyakiriza ariko nacyo gihe cyane cyakiriza Gatolika Munyangaju nawe ari mu bantu ba fondateur ba Parlement Hutu murabizi Munyangaju ngo na Kayibanda bajyanye i Burayi mu ndege imwe muri 57 bagiye mu mahugurwa bacumbitse ku muntu witwa Lucie Bragari sindiro muzi ari mu batangije dialogue mu Rwanda 67 uwo Lucie Bragari yandihaga cyitwa la cité mu Bubiligi cy'aba démocrate chrétien cyo mu Bubiligi yanahawe décoration na Habyarimana pour l'anniversaire d'indépendance muri 87 uwo Lucie Bragari yarateye ubwoba 25 no 20 ngira ngo naye na kabiri yaradekorewe na registre donc abantu bagize uruhare mu kwimakaza registre yamudekoye 87 le 1er juillet nabyo ndabifite Lucie Bragari cyo simbizi uwo munsi cyangwa n'undi munsi wundi uwo munsi Lucie Bragari bamudekora ni 87 est-ce que ni 80 cyangwa 82 yarafashe ko ari 20e anniversaire giye ubwo ni 20e anniversaire ni muri 82 registre ni 87 okay bashobora kuba ari ariko bombi babaye dekore na regime Habyarimana uwo Lucie Bragari rero urabona bajyaga wenda ngo simbutse gatoya bajya mu nama i New York aba Parlement Hutu niyo bacumbikaga we ntabwo ari muri hotel bacumbikaga kwa Lucie Bragari uwo Lucie Bragari yari afite ikinyamakuru cyitwa La Cité yandikamo cy'aba démocrate chrétien ku buryo buriya Parlement Hutu yari ifite influence ikomeye y'abantu bitwa démocrate chrétien iva mu Bubiligi ubwo n'amafaranga boherezaga muri iyo contexte ya démocrate chrétien ku buryo mu bushakashatsi nakoze Musenyeri Gasabwa Innocent yatanze ubuhamya abuha witwa Musangamfura Sixbet yamuhaye mu kwezi kwa mbere 47 icyo gihe nta kibazo yikangaga Parlement Hutu yari yavuyeho ku ngoma ya Habyarimana Musenyeri Gasabwa yambwiye ko azi abapadiri b'abazungu bari barahuje Kayibanda n'abademokrate chrétien bo mu Bubiligi no mu Budage bakamuhiriza amafaranga no kuvuga buriya Parlement Hutu yatangira amafaranga y'abo bazungu yavaga Bukavu
hari umusaza n'ubu aracyariho uwo mushoferi wa Kayibanda icyo gihe niwe wabyemeje yabatwaraga nijoro bagiye Bukavu kuzana amafaranga. Ni ukuvuga iki rero nari natangiye wenda ndimo gusimbuka mvuga ko nagerageje gukora icyo bita calendrier y'amartikle. Wabonyemo inyandiko nyinshi cyane mu kinyamateka ariko ugatungurwa nuko biganisha igitunguranye muri niba ari cyo kibazo cyariho igitunguranye cyariho amakuru na actualité nanone niba ari byo byavugwaga byaganirwagaho hari cyaba gitunguranye igitunguranye kwari uguteranya Abahutu n'Abatutsi bitariho se ariko se ikibazo cya intu cyavugaga nyine ubundi kugira ngo nyine mufasha abadukurikiye habyariho erega ikibazo nuko tuca hejuru gufata Abahutu bose tujyo ugafata Abatutsi bose ukabakira mu gapaniye kamwe nicyo kosa rikomeye nuko Abatutsi bategekaga Jean Paul Haruwa mu gitabo yanditse avuga yuko bari 5% mu Batutsi bose Abatutsi bito ba shefu ba sous chef nabonye mu gitabo cyanyu muvuga ko yakoze ibarura bavuga ko hari ibihumbi nka 350 hayobora nka 50 gusa ibihumbi 50 ababenefisiyaga ababonaga inyungu imibare ariko irahari yego imibare irahari bavuga ko ubundi ikibazo cyari kuri abari muri administration ibandi donc abashefu n'abasouchef abacamanza ukongeraho abacamanza n'abitwaga abasesseur abandi abagurubanda n'abandi abo ngabo babaga barimo ari bose ari Abatutsi ko bose bigiraga mu mashuri amwe nta vangura ryari hari cyane ivangura ryari muri administration rero muri 59 abashefu bari 42 b'Abatutsi kuri 45 niyo mibare abasouchef bakaba 449 kuri 549 ngira ngo 559 kuri 549 kuri 559 donc différence ni 10 abo bantu mbiyimwe yanditse un article mu binyamakuru cyo mubiri icyo gihe Revue Nouvelle muri Revue Nouvelle mu 8 ariko ati abangu hari ikibazo cy'Abahutu n'Abatutsi ati abantu batageze ku gihumbi abo ngabo ngo Batutsi bose hari ikibazo cy'Abahutu n'Abatutsi kubera abo bantu batageze ku gihumbi niba hari ikibazo cyo guhana imyanya mu buryo wenda buvangura ni mu bibazo babikoze n'Ababiligi baracyahari kuko baracyari muri administration y'Ababiligi hari n'ikintu abantu batamenye buri muri 59 Rudahigwa ko yabonaga ariyo turufu bari bakoresha yarabatumije bose abo bantu bose bitwaga bari bafite ikintu bahuriramo cy'abayobozi b'inzego zibanze bafashe ubukoroni abashefu abasouchef n'abasesseur n'abajije arabasaba ngo nibatorere kwegura donc twegure mubwira Ababiligi ko baracyayobora bashyiraho abantu bashaka kuko nibo badushyizeho nimwegure mubabwire ngo dutanze démission collective noneho nimwongere mushyireho bundi bushya mukurikije ibyifuzo byanyu na reclamation z'abanyarwanda bumva ko bahejwe iyo démission barayitoreye Rudahigwa yasohotse mu nama yabaye kugira ngo ata influence abantu arasohoka mu gihe batoraga bose batorera démission collective hasigara abashefu babiri n'umusouchef no banze gutora banze kuva mu myanya yabo ariko abo bose baratoye batora kukwegura kugira ngo Ababiligi bashyireho ubutegetsi bashaka batanga raporo administration irayinyonga ntacyo bongeye kubivugaho ahubwo barakomeza bakuririkiza cya kibazo kugeza umuriro watsi muri ntibyabaye ariko reka dukoreshe nka supposition sinzi uko nibonera ikinyarwanda ntibyabaye mutekereza ko iyo haza gukemurwa ikibazo wenda cy'uko gusumbanya mu kujya mu myanya y'abayoboraga icyo gihe kigakemuka rwose abo Bahutu bize bakabashyira mu myanya n'Abatutsi bagasaranganya mu buryo bari mu myanya mutekereza ko nta kibazo cyari kiri muri masse muri rubanda hasi nk'abashakashatsi cyangwa nuko byo mugenda mubona burya rero rubanda iyo jambo rubanda ntacyo batwaye n'abandi bantu bakira ibibazo muri ikibazo cya sociale kiza muri ekonomi no kuvuga iyo umuntu afite akazi ka leta arahembwa afite umushahara bajya muri banki bakamuha amafaranga ariko umuturage udafite mbese wihingira mu giturage yaba Umuhutu n'Umututsi nta kibazo bafitanye namba ikibazo gihe cyose kiva mu bantu n'icyo gihe niko byari bimeze n'ubundi no kuvuga icyo gihe urebye amoko y'Abahutu n'Abatutsi nibyo nyine yakoraga yarabaruye asanga Abatutsi b'abaturage mbese bitwaga Abatutsi icyo gihe indangamuntu zimaze kuboneka basanze ari 5%
nako mbese abatutsi bategekaga ari 5%, abandi 95% b'abatutsi bari muri ramasi y'abahutu nk'abahutu bose babayeho nk'abahutu. Ni ukuvuga icyo warubajije rwose buriya ngiye mbyita n'ubu na hypocrisie ikomeye cyane. Icyo mvuga ko abazungu baduhemukiye bari babizi, baragendaga bakabona ko umututsi umukene n'umukene, umuhutu umukene n'umukene, bose n'abakene, kandi bo ni baramase nibo benshi cyane 90% y'abaturage. Barangije barajijisha bavuga ko abatutsi ari ikibazo bafitanye ikibazo n'abahutu. Ntabwo ari byo. Ibyo rero mvuga yuko sibyo. Urabivuga uyu munsi nk'uwakoze ubushakashatsi, ariko se bari abanyarwanda bo babivugaga mu kanya privateur yatubwiraga ko Gitera we yavuga ati genda umwami w'abahutu. Nubwo mu bushakashatsi bwawe Padiri Hildebrand ugaragaza ko Gitera yagiye anahindagurika cyane nko mu mwaka umwe yashinze udushyaka nka tune. Abo banyarwanda bo bari barize bavugirwa babwiye bati mujye muvuga ko abatutsi muri rusange barenganyije abahutu, bo babyakiririye iki? Ko ari ugushaka imyanya gusa private? Nkeka ko ni imibare ya politike tout simplement, kuko sina abahutu bonyine rega uriya bitangira Karaderi yabaye créé na ntuzana muri mu cyitwa ya residence y'u Rwanda. Donc n'ababirigi bayikereye bavuga ngo barashaka donc abantu bari mu famille princière y'abatutsi abashobora kuzajegeza Rudahigwa. Niko bazamuye abitwa Babwanakweri Barazarundazaro n'abandi n'abari abakozi ba administration kimwe n'abandi, ariko bo iryo tsinda bari barariteguye nabo mbere kugira ngo bazakire dissidence mbega mu cyo bitaga abatutsi. Bo bavuga ko n'amakuru menshi n'ibibazo nyine byo nk'icyo nyamakuru yavuze cyandikwaga ntuzarabereye redacteur en chef Munyangaje la cité oya ni hano d'Afrique ni cya mfite bavuga ko cyatangiriyemo buriya strategie y'ababirigi yo kugira ngo badiscredite ubutegetsi bwa Rudahigwa. Bavuga ngo ni ubutegetsi bw'igitugu ngo bukigendera ku mico ya kera, bashyiramo n'ingero by'ibintu by'ibihimbano kuvuga ngo abashefu ngo muri Ruhengeri ngo bashyize abantu ngo muri Senyege ngo barabatwika. Ari ibinyoma ariko bakora serie y'amarticle menshi yamaze nk'icyumweru bayasohora, bakayasohora i Bukavu akongera akajya i Bujumbura nabo bakayasohora no mu Bubiligi. Ibintu byako bikayarerera nabo bikasubiramo, ari ukugira ngo bategure opinion publique cyane cyane y'ababirigi, ntabwo yari y'abanyarwanda, yari y'ababirigi bateguraga kugira ngo ibyemezo bazafata bazavuye ko bashingiye kuri biriya byavuzwe n'abanyarwanda binubira ubutegetsi bubi ibintu nk'ibyo ngibyo. Donc iyo article bavuga ko yanditswe n'umupadiri w'umututsi baramuvuga witwa ngira ngo ni Bushayija Stanislas. Bushayija niwe yanditse, yari muri izo za club za cercle zateguwe na ba padiri de JMP mbere hamwe n'abari ubu twari tuvuze ntuza Bwanakweri n'abandi ni za groupe bari barateguye mbere. Ntabwo byasaba ko umuhutu necessairement, n'abatutsi nabo barafite ambition bazijyagamo, kandi noneho hari no kubaha bumva ko ni ibintu babwirwa n'umupadiri bubaha wabareza benshi, bakumva ibyo babwira ni ibintu bishobora kuzagira icyo bibagezaho kandi kiza ko bari barabemeje yuko ubutegetsi bwo mu Rwanda bw'umwami ari ubutegetsi buri ariyere akwiye gusimburwa n'abantu bashya b'urubyiruko bafite amatwara mashya. Nibyo bandikaga nabyo bemeraga. Rero bon wenda iturufu y'ubwoko yo hari ukuntu bayikinnye babaye nk'abihisha abandi, kuko bose babateguriye hamwe. Abo bose babateguriye hamwe ari kugira ngo bazashaka uburyo babirika umwami na Inari cyane cyane ko niyo batinyaga. Ariko nyuma iturufu y'ubwoko ngira ngo baje kuyirema bitonze, kuko yo ntabwo ari ikintu bashobora gupfa gushyira ku mugaragaro gusa, byashobora kutagera ku ntego, kuko urebye nka mitingi za mbere za Prosoma, kuko buriya Gitera niyo bateguye mbere, ariko buke baza gusanga ni umuntu batakwizera, bazamura Kayibanda banakubwira ko buriya bijya gutangira gutwika no kwica muri 59 mu kwa 11 Parimutu ntabwo yarizwe, abaturage ntabwo bari bayizi, bari baza Prosoma na Gitera kuko yarandikaga agasakuza, abantu nyine bari baza Prosoma ariko bakamufata nk'umufariseri uri aho ngaho. Baba bati uriya nawe arabyivugira nyine ati bazunga abantu banjye ari inkeho, atariko ati mpagarariye abahutu, ati ndi umwami w'abahutu, ati kandi abahutu ni nk'inzige, niko bivuga. Ariko kujya na Kayibanda ari mu Prosoma mu ntangiriro, Kayibanda ari mu Prosoma nawe no hari mitingi bakoreye hamwe mu kwa 9 ngira ngo i Butare, aho Kayibanda avuga ngo ntigomba gutera urujijo mu baturage, ngo haravuga ngo Prosoma ngo ni igisima gukiza ry'abatutsi, ngo byose ngo ni ugutera confusion mu baturage, ngo tuma kuba clear ku baturage bakamenya icyo duharanira, ngo ishyaka ryacu ni ry'abahutu,
ngo kandi u Rwanda ni urw'abahutu. U Rwanda ni urwabo, nibo batenye amashyamba, donc ni urwabo. ni Kayibanda. Ni Kayibanda, ariko na Gitera harabivuga. Harabivuga nawe yuko ngo u Rwanda ni urw'abahutu. Hari nk'inyandiko yandikiye ntuza muri 60 Kigeli amaze guhunga n'abarinari bamwe, abandikira bavuga ngo we Kigeli ngo n'abarunari bawe ngo ntawakurenganyiriza ko utazi ibibera mu Rwanda ngo kubera yuko umaze iminsi udahari. Ngo iyo uraye hanze y'urugo ngo kutamenya ibyabereye mu rugo ngo ntabwo gitangaje. Ngo nta n'uwabiguhora. Ngo ari ngo ngira ngo umenyeshe ibibera hanga hano noneho. Ngo ubu ngubu ngo u Rwanda rwacu twebwe abahutu ngo ruratengamaye akivuga nyine ngiye nyobora ibingibi, Kayibanda ayobora ibingibi, Munyangaje wo mu Babanda ni intumwa yanjye na Kayibanda. Ati rero ati u Rwanda ruratengamaye, rumaze kubona ababurugumestre bayobora amantuza makumi n'abakonseye babo, ati bose ari abahutu gusa. Ati u Rwanda rwasubiranye bene rwo. Donc niyo ideologie yari, ariko iyo ukurikiranye rero wenda ni mu mpaka yandi ubibereke isano y'icyo twise ingenga bitekerezo ya ntuza ya twakwita ya supremacy hutu, nicyo bise ideologie hamitique. Ndeko ntushaka kugifite ijambo bifatira aho bidusobanura. Bifatira rwose ideologie hamitique naho urugero rumwe ifite teze zigera kuri 3. Donc abazungu ba mbere bakiza bati bon abatutsi n'abantu baje ari aborozi baje vuba hangaha basanga u Rwanda rurimo abahutu nibo bakonza amashyamba, urebye ni nabo banyiri igihugu. Iryo jambo yanga basubiragamo muri 59 uyasanga textuellement mu nyandiko za Delagje yigeze kuvuga. Igitabo yanditse ngira ngo cya mbere version ya mbere muri 39 haranta bivuga ngo nimunyemera ntibibasomere wenda haranavuga ngo les autochtones du Rwanda, donc autochtones mu Rwanda abakavukire n'abatwa ngo umuhutu ngo le colon végétarien faisait reculer devant lui le bush et la forêt inextricables, peuplant tout grâce à une natalité surabondante. C'est lui qui a conquis et créé réellement le Rwanda. C'est lui qui a conquis et créé réellement le Rwanda. Iryo jambo rifate ufate nayo ryo kuvuga ngo ni de l'Arkije. Ni de l'Arkije. Donc niwe ngo qui a fait reculer devant lui le bush et la forêt inextricable. Donc niwe watemya ibihuru n'amashyamba y'inzitane imbere ye. Arahatura kubera yabyaraga benshi, mbega twavuga ko ari we waremye u Rwanda. Mu by'ukuri niwe waremye u Rwanda. Ndakomeza nyine avuga yuko niwe wiyise amazina imisozi, niwe washyizeho za institution ibintu byose. Noneho wareba iyo meeting ya ntuze ya Porosoma no ya ntuze iyo nababwiye ya ijambo rya ntuze ya Kayibanda na Gitera. Here kuri Gitera muri nyandiko yandikiye ntuza Kigeli yamaze guhunga muri 60 avuga ngo uru ni rwo Rwanda rwacu rushya twebwe abahutu banyiri u Rwanda. Donc asubiyemo la banyiri u Rwanda, donc nibo les véritables propriétaires. Noneho Kayibanda we arana abivuga ngo ngo ishyaka ryacu ngo rigamije abahutu basuzuguwe barenganijwe imyaka myinshi n'abatutsi envahisseur, donc baduteye envahisseur ubundi ni umunyamahanga uguteye. Noneho akagera navuga ngo tugomba kumurikira rubanda, donc abaturage turi hano kugira ngo dusubize igihugu bene cyo. Urumva iryo jambo riragarutse, igihugu bene cyo ni igihugu cy'abahutu, to gusubiza igihugu bene cyo ni cy'abahutu. Barasubiramo amagambo yanditswe n'abari abamissionnaire nabo bashingiye ku byo twise ideologie hamitique. Teze zayo rero izo ideologie hamitique ni 3 mu by'ukuri uziresume. Bari kuvuga ko abatutsi baje nyuma n'aborozi baje nyuma bakoresha inka kugira ngo bashyira abahutu mu bucakara. Hari umumissionnaire ubivuga witwa Arnu avuga ngo abatutsi ngo icyo ngo baneshesheje mbega abahutu ngo ninka. Donc inka ngo dore ikintu abatutsi bashoboye kuneshesha abahutu. Ngo umuhutu ngo agenda ngo aririmba ngo kanaka yampaye inka, ngo kanaka yampaye inka. ngo abantu ngo badafite na dignité yo kugira yumva agomba gusubiramo ko kanaka yamuhaye inka, akabyita ko ari ikibazo cy'abahutu n'abatutsi. Ubuhake mu Rwanda umuntu wabibwira yaguseka. Ubuhake mu Rwanda abantu bose babujyagamo,
muri iki gice cya centre na sud uretse amajyaruguru ngira ngo n'uburengerazuba bakoreshaga ubukonde ariko abandi intuza ni ubuhake na Rudahigwa ubwo yarahatswe yanaburanye inka na nyirarume intuza rwa Butogo abirigi barabatandukanya bakora separation y'intuza y'inka donc uretse umwami umunyarwanda wese yarahakwaga kandi hagahakwa umuhutu umututsi umutwe ashaka inka kuko rero rwari ubutunzi ariko umuzungu yabifashe ko ni ikintu abatutsi bashyizeho kugira ngo bakandamiza arabyanditse ya mbere ya mite hamwe nibyo bigaruka muri 59 nibyo baheraho basubiramo no gusubiramo textuellement iriya raporo ya muzungu yo muri 6 ni ukuri donc hari clique y'abantu bakeya b'abazungu babagome abenshi babikoze wenda ari ubugome cyangwa se kukutamenya ariko bagize ubukana bukomeye abandi bagendaga basubiramo bivuze ngo n'inyandiko tubitirira nyinshi ntabwo ari izabo iyo ukoze critique yantuza gusoma inyandiko ugasoma text y'uyu munsi ugasoma text muri 59 ukagenda ukareba niza cyara zabirigi nako zabo bazungu ba mbere uko ntabwo ari abirigi gusa usanga hari ikintu twakwita genealogy yantuza y'amagambo donc ijambo rigenda risubirwamo n'umuntu mu ntuza mu bisekuruza bitandukanye nkiri kuri kiriya rero cyantuza cya 3 thèses za bite hamwe yego nkiri kuri iyi ngiyi ya mbere kuvuga ngo abatutsi n'abanyamahanga ni ibintu bikomeza donc bagosora muri 45 mbere ko bamufatiye muri Cameroon muri 95 bagosora abantu baramuzi yagize uruhare rukomeye muri jenoside yakorewe abatutsi muri 94 yanditse agatabo hari abantu bavuga ngo abatutsi ngo nta gihugu yigeze bagira ngo kugira ngo babe donc ishyanga babe un peuple yabyanditse mu gifaransa ngo nta na rimwe yigeze habaho ishyanga ry'abatutsi ari mu Rwanda ari mu Burundi ngo ari n'ahandi hariho hose ngo habayeho gusa abatutsi babaye naturalize donc ngo bagiye baba naturalize gahoro guhabwa naturalisation ni nko guhabwa ubwenegihugu ngo gahoro nguko bagiye bagera mu Rwanda cyangwa se Burundi ngo abatutsi ari ubungu bari na kera ngo bazahora ari abanilotique migrant donc abimukira b'abanilotique nilotique na hamite hari ukuntu babyitiranya muri ethnographie coloniale ngo babaye naturalize soit nk'abanyarwanda cyangwa nk'abarundi cyangwa nk'abazayirwa icyo gihe yari kiri Zaire taraba Kongo y'ubu cyangwa se abagande cyangwa abatanzania urumva kugeza muri 95 hari umuntu wari umuyobozi ukomeye mu rwego rw'igihugu aracyatekereza ko abatutsi n'abanyamahanga mu gihugu cyabo ntago bemerewe ntabwo ene gihugu bafite bishingiye kuri ya thèse de l'idéologie hamitike ya mbere uvuga ngo abatutsi baje nyuma ni bambaye isoro baje nyuma baza bitwaje inka barategeka barakandamiza bashyiraho ubuhake hari n'izindi nk'iya kabiri ivuga ngo muraza kuyigarukaho nimwihanganire gato dufata akaruhuko izo teze ya kabiri n'iya gatatu ndetse n'ibyo Padiri Hildebrand yashakaga kongeraho nk'umushakashatsi ni mukanya. Icyorezo cya covid kiriho kandi kugitsinda birashoboka. Minisiteri y'ubuzima irakugira inama zikurikira kugira ngo tugihashye. Ambara neza agapfukamunwa mu gihe cyose uri mu bandi kugira ngo wirinde kwandura no kwanduza abandi covid-19. Kwambara neza agapfukamunwa birakurinda kwanduza abandi mu gihe ukoroye, witsamuye cyangwa uri kuvuga. Zirikana kandi gukaraba intoki kenshi ukoresheje amazi n'isabune cyangwa se umuti wabugenewe. Igihe cyose uri kumwe n'abandi bantu zirikana gusiga nibura intera ya metero 1 hagati yawe nabo. Niba ukoresha moto wibuke kwambara agapfukamunwa, ugendana umuti w'isuku, ukoreshe n'agatambaro gashyirwa muri kasike, ubundi wishyure ukoreshe telefone maze ugere amahoro. Abatuye mu karere ka Rusizi by'umwihariko turabasaba gukurikiza amabwiriza bahabwa harimo no kuguma mu rugo. Icyorezo cya covid kirahari ariko dushobora kugitsinda. Garagaza uruhare rwawe mu kugihashya dusubire mu buzima busanzwe. Reka tugaruke mu kiganiro turaganira ku mateka y'ingengabitekerezo ya jenoside mu Rwanda, urugendo uko yavutse, babigizemo uruhare, uburyo bifashishije. Mu gice cya mbere cy'iki kiganiro abatumirwa turi kumwe Private Rutazibwa ndetse na Padiri Hildebrand Karangwa, abashakashatsi kandi bakabanditsi, bavuze ngo mu by'ukuri abakoroni baza n'abamisiyoneri basanze u Rwanda ari igihugu ari byo bita Etat Nation
ariko barabihakana kubera imyumvire yabo cyangwa gusuzugura, bakoresheje ijambo gusuzugura abirabura, baravuga ngo ntibashobora kugira etat nation. Bafite rero ibyo bahimbye, ibyo bigishije biranafata. Mu kanya private mbere yuko tujya mu karuhuko yavugaga ngo hari teori eshatu zikiswe mite. Hamite bagenderagaho, izo teze yaramaze kutubwira imwe ariyo yo kuvuga ngo abatutsi ni abanyamahanga baje nyuma, ariko kandi ni n'abanyamahanga. Ati nibyo n'ababagosora bakomeje kugenderaho baza no kubyandika nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Reka mpere kuri Padiri Hildebrand, ibyo bintu wenda duhere no kuri ya teze ya mbere. Bamaze kuvuga ko abatutsi ari abanyamahanga, atari abanyarwanda, bakoresheje uburiganya, bakoresheje amayeri kugira ngo bigarurire icyo bitaga imbaga y'abahutu. Abanyarwanda bo babyakiririye iki kugera ubwo bigera mu 1994 bakabica bita abanyamahanga? Ese nk'abanyarwanda barebye kure bakavuga batari ko ibintu ni ibinyoma? Ibyo bintu wabanza ukareba ko ababyanditse ni bande kugira ngo abanyarwanda bijuke babifate. N'abapadiri bari batatu: Padiri Pages Albert, Padiri Louis Duracje na Padiri Alexis Kagame. Mbese ayo mateori private yavugaga, abapadiri uko ari batatu mu nyandiko zabo niho bayashyize imbere. Urumva bayigishaga mu maseminari na kaminuza yiziye 63, mbese nibyo bitabo abantu bari bashyize imbere, ari mu byo bintu mbese bimeze bityo. No kuvuga ko kugira ngo abanyarwanda nk'uko bibajije babifate babimire badashungura, harimo ikibazo navuga icyo bita opportunisme. Bari abinjijuke ba mbere, bari abantu bana bashaka imyanya gutegeka. Buriya umuntu ufite inyota y'ubutegetsi yakora ibintu, yakora amahano. Bo baravugaga bati tuzi nuko tuvuga nka Kayibanda, umugore yari umututsikazi, Rwasibo na Batiste nayo byari uko, n'abandi ntavuze amazina bavuga ko na Gitera ndetse harimo gutangaza bwa mbere yise amategeko nge nibyo nita hypocrisie nyine. Ni ukuvuga baravuga dupfa kugera ku butegetsi. Muri 59 mu kwezi kwa 12 Kayibanda na Makuza Anastase baje gusura Musenyeri Peroti. Mujyo nyine mbifite mu banya bivuze mu gitabo abantu batanu barariwe. Noneho cyo gihe Musenyeri Gasabwo aravuga ati, abaza Kayibanda na Makuza ati iya Parmehutu yanyu kurimo guca abanyarwanda makabiri ko mwarebye ukundi ko mwashatse izina. Ngo baramubwiye bati dupfa kugera ku butegetsi, bati tuze ko mu mahanga koko Parmehutu byumvikana nabi, ariko nitufata ubutegetsi dushobora kuzabihindura. Ariko cyagaragara nuko muri kongere ya Parmehutu yo ku itariki ya 8 z'ukwa gatandatu 1960 uwitwa Bicamumpaka yafashe ijambo ati muramutse mukoze ku ijambo Parmehutu murihinduye jewe sindi wanyu. Ni ukuvuga iki rero, bari abanyarwanda ba mbere bashatse Parmehutu kwitsindagira harimo ikintu cy'inyota y'ubutegetsi. Mbese bo bavugaga bati abanyarwanda bacikamo kabiri dupfa kugera ku butegetsi. Nicyo navugaga nti burya umuntu ufite inyota y'ubutegetsi kugeraho, ariko kugeraho birababaje. Reka tubivuge uko turi muri monde scientifique et intellectuel. Kugeraho umunyapolitiki avuze atyo, atekereje atyo, kugeraho amateka yisagaragaza ko nta kosa afite, ikibikosa n'inyuma Machiavellisme. Ibyo bintu bya Machiavel niwe wavuze ngo bankunda batankunda, na Nero yarabivugaga bantinye. Ikosa nuko batekereje batyo cyangwa nuko na nyuma babikomerejemo? Ariko aho nawe wabukabije. Machiavellisme buriya ntabwo aricyo bita ethique muri politique, cyane cyane mu kirisitu. No kuvuga umuntu umeze gutyo ntiwamushima ngo ni Machiavelliste. Aricyo bita ethique muri demokarasi. No kuvuga cyane mu kirisitu hari ibintu utagomba, hari umugozi, umurongo utagomba kurenga, bagita ethique. No kuvuga niba abantu bapfa ukabibona ngo urashaka ubutegetsi ngo oya, hari ikibazo kiba kirimo icyo gihe. Muri iyo nama se ethique bari bayishyizehe? Muri ako kanama kabo unavuga mu gitabo ko barayiwe baganiraho, Gitera adahari, ngo aza no kuza yibeshya ko ari bube perezida, asanga gahunda zarangiye. Bamubeshye. Nicyo wise hypocrisie. Ni hypocrisie nyine. No kuvuga bo babonaga
ko parime hutu irimo gusenya ubumwe bw'abanyarwanda kandi uko bari barakuze bari barahetswe n'abatutsikazi barahetswe n'abahutukazi bakiri abana batoye barigishijwe n'amoko atandukanye mbese mu kuri bari bazi yuko ibyo bintu barimo ari ugukina teatro. Abandi bashakashatsi abandi bahanga mu mateka y'u Rwanda babivuzeho iki? Critique babikoreye ni yihe? Baratandukanye cyane. Nk'uwitwa Philippe Regency nawe namukozeho cyane, n'uwitwa Yann Linden, witwa Pater Nostre, baratandukanye burya n'abashakashatsi. Harimo cyane nko ku ngoma Kayibanda, nk'uwitwa Pater Nostre yari umuntu wa Kayibanda cyane kuburyo ubushakashatsi bwe ubukira question. Witwa Philippe Regency yari umuntu wa Habyarimana ariko akarangiza akagira akantu ka distance agakritika. Abashakashatsi benshi nagiye sinavuga amazina yabo ni benshi, hano mfite amapaje nk'umunani nabanditseho. Ugenda harimo abo ubona batari abascientifique mu by'ukuri babogama batewe n'inyungu babona n'ugezweho, ku buryo nk'uwitwa Birogiste Colonel yanditse igitabo nawe ku mateka ye, ariko ugasanga ni umuntu ukoma amashyi y'abaparime hutu, ku buryo b'abashakashatsi. Ariko parime hutu ntatinya kwita umwana we niwe wayiremye, ahubwo we en fait arevandika ntuza paternité, niwe wabikoze kuko en fait ni ikibazo rero ni wari ufite ijambo. Uvuze abashakashatsi babibona bate? Abashakashatsi baratandukanye, harimo ababona rwose bakritika n'abandi ubona bagiye bohotse. Ubwo rero mukimpa ijambo, arabundi bushakashatsi nakoze ku bapadiri bagize inkunga ikomeye mu ivuka rya parime hutu kandi b'abatutsi. Nabyo ni ikintu abantu benshi wenda batazi. Hari abapadiri b'abatutsi kuva 53 kugeza 60 bari pro parime hutu ndetse babishyira mu bwenge. Ndabaha urugero, nk'uwitwa Justin Karibwami, we naramusuye turaganira, twahuriye i Paris. Ndamubaza niko se kuko igitabo yari yanditse naragisomye, yaragituye Habyarimana kandi ari umututsi wiriya mu burasirazuba, kukimutura ntacyo bintwaye cyane, ariko harimo akantu ka message. Ndamubaza nese kuki washyigikiye parime hutu cyane? Ubwo nabwo nabihereka ko Donamurego yanditse igitabo kinini cyane, murakizi cyangwa marakibonye, ashima Padiri Justin Karibwami avuga ngo revolution ya 59 Padiri Justin Karibwami yagize uruhare rukomeye cyane kandi ari umututsi. Kubera iki? 58-59 niwe wari umwanditsi mukuru w'ikinyamateka, umupadiri niwe wandikaga za article za Rutwitsi kandi ari umututsi, ku buryo Padiri Dejemepe yajyaga avuga ngo Justin Karibwami ngo ni kado Imana yahaye abatutsi. Wono umupadiri rwose yahaye abatutsi, Padiri Justin Karibwami w'umututsi nyine, ngo ni kado Imana yahaye abatutsi. Kubera abatutsi kandi kuko ari parime hutu, umututsi ushyigikiye parime hutu ni kado Imana yahaye abatutsi. Mbese abatutsi bose bagombye kuba parime hutu kugira ngo babeho, ariko izina rirabakuramo. Ariko Padiri Dejemepe bivuga izina ubwaryo kwari ukumwogeza ati komeza. Urumva niwe wandikanye mu kinyamateka Justin Karibwami yandikamo ibintu biri pro parime hutu byo gutwika kandi uri umututsi. Noneho Dejemepe akavuga ati umupadiri w'umututsi ushyigikiye gutwika ni mwiza, ni kado Imana yahaye abatutsi. Undi mupadiri wagize uruhare rukomeye muri parime hutu mu ideology yayo ni uwitwa Stanislas Bushayija. Bushayija rwose yari politicien weruye, ari padiri. Urumva nabyo kuki bamwemereraga? Ubundi abapadiri ntabwo bemerewe gukora politiki. Turi bubigaruke kuko turasangamo n'indi miryango nayo yagiye ishyirwa mu majwi. Komeza. Uwo Bushayija rero muri 55 kuri 19/3 yashinze ishyaka bwa mbere mu Rwanda, afatanyije na Bwanakweli na Rwigemera na Lazaro Ndazaro n'umuntu witwa Pierre Baranyanka wari chef y'u Burundi uhanganye na Mwambutsa. Bahuriye Kamonyi kuri paruwasi. Buriya paruwasi ya Kamonyi mu Rwanda niho hambere bashingiye ishyaka rya politiki yitwaga MPP, Mouvement Politique Progressiste. Undi mupadiri navuga wana washyigikiye parime hutu ni Musenyeri Gasabwoye, nawe rwose arabyivugira ko yakundaga Kayibanda, ko yakundaga parime hutu. Urumva Kayibanda ari redacteur en chef, icyo gihe Gasabwoye niwe wari umuyobozi mukuru w'ikinyamakuru. Kayibanda yari redacteur en chef. Kayibanda yajyaga i Bukavu ku munsi w'akazi, barangizaga akazi saa 11 akajya i Bukavu ijoro ryose
bakagaruka nka saa moya za mu gitondo Kayibanda akajya mu kazi atageze niwe ngo karabe Musenyeri Gasabwa yahagera ati bite ko ari businzira bukeraneka amenya yuko inka bakavuza ingoma ati n'icyo kintu kuki tutagiheraho tukabona ko abantu bibeshye ni urugero mbese yatangaga icyo gihe ariko yavugiraga nko mu butayu ntabwo abantu bamwumvise mbese yari umunyamateka werekana ko ibintu twagendeyemo ari ubushakashatsi bw'igihande kimwe ariko hari ubundi bushakashatsi bukwiye gukorwa yarabivuze ni urugero mbese mbahaye rwo Ntezimana Emmanuel za teze ebyiri zasigaye ntabwo mwazivuze n'ubwo wari watsumanya ndazigeraho ariko mbanje gukompleta ikibarubajije ubushakashatsi si n'abanyarwanda gusa babashakashatsi n'abanyamahanga bandika ku Rwanda hari ibintu bitakigibwaho impaka iyo kintu cya ideologie mythique ni ikintu cyataye agaciro muri monde scientifique mu bashakashatsi nta gaciro bigifite ariko hari inyandiko zitandukanye zagiye zigira tugarutse mu Rwanda muri za 1994 n'umunani faculté ya histoire yagiye ikoresha ibyo bitaga journée d'histoire buri mwaka bagatumira abantu batandukanye ariko harimo n'abashakashatsi bo muri université birumvikana bigeze gupubliya igitabo cyerekana ibibazo mbega bitakigibwaho impaka mu mateka y'u Rwanda n'ibishobora kuba bigifite impaka bakerekana izo arizo ariko n'izindi publication ziba nyuma nk'igitabo cyanditswe n'abashakashatsi nanone bakoranye na komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge ku mateka y'u Rwanda ni igitabo cyiza cyane kibisubiramo kikerekana izo faze zose z'amateka uko u Rwanda rwiyubatse n'ibintu mbega twavuga ko bifitiye gihamya uyu munsi abantu badashobora kongera gusubiraho ariko ikibazo ni uko propaganda ya politike yo ntabwo ishira mu mitwe y'abantu vuba nta nubwo nibaza ko ibyo bintu byaragezweho n'ubushakashatsi bimenyekana bihagije wenda hakwiye gushaka izindi ngamba zituma turaza kuzigeraho tugana ku musozo ariko ubundi muri monde scientifique barabyemera ko bitagifite agaciro yego ngarutse rero kuri ntuza za teze ya kabiri za ideologie mythique ya kabiri avuga ngo abatutsi ni banyamuke bategetse donc bakoresha ubutegetsi bwihariye bihariye ubutegetsi kandi ubutegetsi bukandamiza abahutu kandi aribo benshi binyuze mu buhake no mu zindi obligation ni nk'amakoro cyangwa se ibyo twakwita imisoro y'uyu munsi iyo teze rero niyo teze ya kabiri ya gatatu ivuga ngo abatutsi abahutu n'abatwa ni rasi zitandukanye kandi ziva ahantu hatandukanye izo nizo teze eshatu izo discours zakomeje kuvugwa biragaragara mu nyandiko muri uru rugendo rw'ingenga biragaragara mu nyandiko z'abambere batanakandagiye mu Rwanda nk'abastanire n'abandi bagarukiye Tanzania ariko bakajya bareba imisozi y'u Rwanda bakabaza abantu b'abarabu bacuruzaga muri za Tanzania babatere ahantu nihe bakavuga ati nahitwa mu Rwanda na abantu bameze gutya na gutya bavuga ko bavuye abategeka ngo bavuye mu bihugu bya ruguru iriya bishobora kuba ari mu Misiri cyangwa za Abyssinia cyangwa na Caucase muri Aziya noneho bubakira iyo bise ngo ni théorie mythique ni uvuga ngo ufite yatangiwe n'uwitwa Charles Seligman ariko iza gusubirwamo n'abashakashatsi benshi muri kiriya gihe na bakagame kugeza kuri bakagame barakikoresha donc ni théorie yemewe cyane igira igihe cyo kwemerwa irakoreshwa cyane mu bushakashatsi no mu mateka ya Afurika yari ishingiye ku kintu kivuga ngo abazungu bajya gutangira colonisation mu mpamvu zateye colonisation ubundi hari impamvu nyinshi ariko hari ebyiri z'ingenzi hari ugushaka ibyo bitaga za resources donc gushaka imitungo kamere ariko hari na racisme donc kuvuga ngo na amoko n'abantu bacupiye baciye bugufi cyane bakeneye kugira ngo babe civilize no tubazamure tubahe urumuri mbega rwo gutera imbere icyo kintu rero racisme wenda ntabwo ari racisme iri primaire nk'iyo tubona iri violent ariko n'abamisiyoneri bazaga ari byo bitekerezo bafite donc abantu baje mu bugira neza bwo kugira ngo bajye kuzanzamura abantu mbega bacupiye bameze nabi n'abandi bose nuko bazaga babitekereza noneho hari za teori zijyanye n'amoko nyine badevelopye mu kinyejana cya 19 i Burayi zari zogeye cyane private iryo rya bisomo rirerere rya anthropologie n'ibindi mbabara ariko ndarirezuma kugira ngo twumvike dusigaranye iminota mike yego twumve ideologie mythique yego uruvuga ngo bashingiye kuri racisme bakavuga ngo
ibintu bagize muri Afurika bagasanga ari ibintu bibatangaje. Basanze nk'ubutegetsi buri organize n'ibindi nk'ibyo bakavuga ati ibintu ntabwo bishobora kuba ari iby'abirabura, kuko abirabura uko tubazi nk'abanyaburayi ni abantu baciye bugufi, bacupiye, badashobora kugira ibintu bizima bifatika bageraho. Niba rero barabigezeho ntabwo ari abirabura, ni ubundi bwoko bwaturutse ahandi bushobora kuba bufitanye isano ya kure n'abazungu. Nuko ideologie hamitike yaje ishingiye muri Bibiliya en fait, aho bavuga ko ngo abana ba Noe bari mu witwa Ham cyangwa Sham, ngo yabonye se yambaye ubusa yasinze divayi, noneho abibwira bagenzi be, Isara avuma, ntiyamuvumye ahubwo yavumye Kana umwana we umwuzukuru. Noneho rero bakavuga ko abo birabura donc ni bya bivume bikomoka kuri Noe, ariko bifitanye isano n'abazungu, nubwo ari bivume ariko bifitanye isano n'abazungu. Nubwo rero byazanye ibintu bigaragara ko ari bipfa kuba bizima muri Afurika. Mu Rwanda rero bakiti abahamite n'abatutsi, kuko basanze ari igihugu kirorganize gifite nyine ayo mateka twavuze, ibintu bigaragara ko ari bizima, bati ntabwo ari abirabura babikoze ibi ngibi. Babishimangiye ko ari abanyamahanga. Ni abanyamahanga, donc ni abatutsi babizanye kandi baje vuba baturutse aha n'aha. Aborozi bari bahari kuva na mbere yose. Hanyuma Padiri Hildebrand waranditse muri iki gitabo cyawe, uravuga ngo ni urupapuro rw'141, uravuga ngo ugutsinda kwa Parmehutu ni imwe mu nkomoko za jenoside yakorewe Abatutsi. Mu by'ukuri inkomoko nyamukuru ya jenoside ni ubukoroni. Aha hari uwakwibaza ati mbese iyo inari raderi cyangwa prosoma rimwe muri ayo mashyaka ritsinda mu 1959 1962 n'abakoroni bahari, jenoside yari kuzashoboka mu 1994. Ugasubiza uti igisubizo tugiye gutanga cyagibwaho impaka. Uretse Parmehutu nta rindi shyaka ryari gutsinda ngo jenoside izabe mu 1994. Ariko tuzi ko jenoside yakozwe ku bwa MRND. MRND uyibonamo Parmehutu, niba ari Parmehutu yakomeje ku yandi mazina, bihuriraho bigatandukanira rwose ni continuity. Buriya MND nabyo harimo nashyizemo comparaison hagati ya MND na Parmehutu. Ingenga bitekerezo birabyita iringaniza ry'amoko. Burya harimo ikibazo gikomeye cyane, ni ukuvuga ubuhutu n'ubututsi byabaye valeur kandi ntabwo ari byo. MND buriya yubakiye kuri manifeste y'abahutu ku buryo buriya muri za 80 manifeste y'abahutu barayanditse mu gatabo kugira ngo yigishwe, mbese yongere yigishwe. Hari igitabo izindi yanditse cyitwa La fin des mythes, la découverte de Karinga, la découverte des mythes. Sindi mukizi bon naragisomye iparite za nyuma yakizemo ibintu byo muri za ministeri n'iki ngo kibe kinini, ariko parite ya mbere yerekanaga nyine ko umututsi ari ikibazo. Ndabaha urugero kugira ngo usubize. Muri 76 mu kwezi kwa 11 Habyarimana agiye ku Kibuye gukoresha inama y'abaturage, mbese yasuye perefegitura ya Kibuye, yaravuze ngo ndiyamye abakobwa b'abatutsi basuzugura abahutukazi ngo bigira ngo ni beza. Perezida wa Repubulika abwira abaturage muri stade ku Kibuye hariya igatwara yakubakwa. Ibyo nabisomye mu gitabo cyari izindi. Donc Habyarimana ubwe nka perezida ngo yiyamye abakobwa b'abatutsi kazi ngo basuzugura abahutukazi. Urumva umukuru w'igihugu uvuga ibintu ngibyo atandukanye na Kayibanda na Gitera. No kuvuga ikiro buriya Parmehutu, mbese MRND ideologie ya MRND mu byerekeye amoko ni Parmehutu nzima kandi na jenoside 1994 burya hajemo izo mbaraga zose, hajemo Parmehutu, hazamo MRND 1994. Niko byagenze kugira ngo bigire imbaraga zikomeye kuri iyi. None ko turagana ku musozo w'iki kiganiro, ariko nanone ntarababaza buri wese ikibazo cya nyuma. Hari ibindi byagiye bigarukaho mu bushakashatsi by'imiryango, mwavuze Kiliziya na bamwe mu bihaye Imana muri Kiliziya, ariko hari n'imiryango ubona abashakashatsi bagenda badomaho urutoki ya Kiliziya Gatolika. Mwavuze IDC, niba ari IDC niba ari ibyo byo mu Bubiligi,
ntabwo turi bubitindeho, turi mu Rwanda nubwo ari amateka y'u Rwanda. Umuryango wa Regio Maria hari aho ugenda usanga abantu bawugarukaho bati nawe wagize uruhare, wagize uruhare kiwe nk'umushakashatsi noneho. Nabikoze nabyanditseho nabyo chapitre yose. Regio Maria muri makeya kugeza uyu munsi ni umuryango kiliziya yubaha cyane kandi ufite agaciro, ufite akamaro, ariko mu by'ukuri ufite amateka akomeye muri Parmehutu. Abaregio ba mbere basezeranye kuri 15 z'ukwa munani 1953. Perezida wa mbere w'icyo bita Presidium y'Ikabgayi yari Kayibanda, Vice Perezida yari Rwasibo, umunyamabanga ari Kariopi, umubitsi ari Rucamakuba Pascal. Abo bose bagiye muri Parmehutu. Ni ukuvuga iki rero? Regio yagiye igaba amashami mu gihugu atari cyo kintu cya mbere yaremewe, ariko barayikoresheje icyo bita instrumentalisation. Niyo mpamvu nko ku itariki ya 27 z'ukwa karindwi 1959 Kayibanda yanditse urwandiko yandikira Perezida amubwira ko MSM Mouvement Social Muhutu imaze kugira abantu 10,000 mu gihugu hose. Tugiye kandi Kayibanda yari muri Regio, mbese wareba ugasanga ni gute mu kanya gatoya iyo Mouvement Social Muhutu ikivuka itanazwe igize abantu benshi cyane gutyo. Ni ukuvuga iki rero? Umuntu witwa Philippe Régence rwose bivuga niwe nawe arabivuga nko kuvuga. Philippe Régence n'uwitwa Yann Linden. Yann Linden niwe yabwiwe na Kayibanda 72 akora ubushakashatsi, yavuze yuko Regio Parmehutu, mbese inzego za Regio nkuko yo Regio yubatse ni nako Parmehutu yari yubatse mu ntangiriro zayo. Niyo mpamvu yahise igira imbaraga cyane mu gihugu. Ni ukuvuga Regio rwose ikigaragara mu ntangiriro yashyigikiye Parmehutu ku buryo bukomeye cyane, ariko birumvikana ko nicyo bita instrumentalisation ntabwo ari cyo yaremewe. Si cyo yaremewe. Dusoza rero ndaguha umunota umwe. Urwo ni urugendo rw'ingengabitekerezo ubonamo abamisiyoneri, abihaye Imana, abanyapolitike, abayobozi, abo bazungu n'abaki bose. Uyu munsi ingengabitekerezo ya jenoside iyo muyireba ishobora kuba icyambaye uwo mwambaro wa politike, igifite abayize, igifite ndetse na bamwe mu bihaye Imana baba bakivugira. Niba ari uko bimeze, abantu bayirwanya bati? Kamere kuri mbo byo nabigusha kwipfobya. Buriya jenoside igira intambwe 10. Intambwe ya nyuma iba mwipfobya. Buri ipfobya ni nko gukora jenoside. Buri umuntu upfobya jenoside abantu barabisuzugura. Burya abayikoze yanayikora. Ubu rero igihe cyose gupfobya bigaragara, burya jenoside iracyari mu mitima y'abantu. Biravuga iki rero? Hari nabikozeho inyandiko nza gusanga hari intambwe 9 muri kino gitabo birimo. Intambwe 9 z'abapfobya. No kuvuga impamvu zituma umuntu apfobya ziratandukanye. Hari abapfobya bitwaje ubwenge, ngo nge nigisha kaminuza, ngo ndi free, ngomba kuvuga ibyo nshaka, ariko agapfobya. Hari abapfobya kubera amateka yabase banga gutatira wa murongo cyane cyane mu Burayi. Hari abandi bapfobya bitewe n'inyungu z'amafaranga yo hanze. Abapfobya mbese bari uburyo bwinshi. Ni ukuvuga iki rero? Uyu munsi ipfobya niryo ureberamo ko jenoside ikiri mu mitima y'abantu. Private abantu bitware bate icyo cyo ngira ngo cyari gisobanutse? Yego kirasobanutse. Wenda icyo nongeraho nuko ingengabitekerezo uyu munsi uburyo iri formule en fait ni kuva muri 59 mu kiswe revolution. Nerekanye teze za ideologie amitike, ariko hari nicyo bise ideologie de la suprématie hutu cyangwa hutu suprématie ideologie. Iyo ngiyo nayo urebye yubakiye kuri bya bindi za teze za ideologie amitike abatutsi bagize gutya na gutya, noneho abahutu bagomba kujya gutya na gutya. Ikintu cya mbere ishingiyeho nakwita ko ariyo teze centrale yayo. Nuvuga ngo abahutu nibo baje mbere, nibo benshi. Kuri izo mpamvu ubutegetsi bwa politike bugomba kuba ubwabo. Niyo ideologie yakoze muri 59. Yaravuze urugero yaratanze rwa Habyarimana, ariko byarakomeje kuri regime Habyarimana. Harandi yavuze muri uriya mwaka yavuze 76 nabwo aganira n'abaturage. Mutaramaje ngo hari abantu ngo abatutsi ngo batera kaduruvayo sinzi ibintu yabazaga, aje kunsubiza ngo abatutsi ngo bagomba kwitonda kuko ngo haramutse hongeye kuba imvururu nk'izabaye muri 59 ngo no bambere babigwamo. Ni ku Kibuye. N'amagambo ya perezida wa Republika iryo gihe encore une fois. Donc ntabwo narebye neza aho bivuga, ariko yari zantu zakoraga turune yakoraga mu giturage.
bivuze ngo nicyo kintu cyo kugira ngo apiburiye za manifeste za Parmehutu kandi atari ishyaka rye yarayivanyeho ariko yumva ko ideoloji yayo aracyayikeneye akayirempurima akabidisiba mu baturage. Unafashe n'amategeko yagiye ashyiraho yo gukumira abatutsi bahunze kugira ngo batahuke, ngira ngo hari indigano mushobora kuba mwarabikozemo, ni amategeko menshi guhera kuba Kayibanda kugeza ku bwa Habyarimana, ubwicanyi, kubakumira mu kazi no mu mashuri n'ibindi byinshi. Ni iriya ideoloji n'ubundi yakomezaga y'urwango. Ariko ubu ngubu nyine nibyo uyu munsi yihishe mu bihe nyuma ya jenoside yapfunyitswe mu cyitwa politike, mu cyitwa ngo akarengane k'abahutu, mu cyitwaga ngo bamwe n'abanyama. Uyu munsi ipfunyitse mu biki ku by'abantu bakwiye kuvuga bati attention iki ni danger. Iracyari ya yindi ideoloji ya ntuza ya supremacy tugenda cyayibona kuko ndi ku mbuga zitandukanye ziriho abanyarwanda cyane cyane abari hanze. Iracyagaragara rwose. Hari abantu bumva ko badashobora kwemera ubutegetsi buri ubu ngubu kubera bati ni ubutegetsi bw'abatutsi, hagomba kuba ubutegetsi bw'abahutu nibwo bwa demokarasi, nibwo bujyanye na demokarasi, nabwo bujyanye na justice n'ubutabera cyangwa se no guca akarengane. Abantu bakibyemera rwose ku mugaragaro kandi akabyandika. Ejo bundi nabonye hari umwana w'umukobwa witwa Ibari Alice Kana yasohoye inyandiko yo kwihanganisha abarokoze jenoside mu gihe cyo kwibuka, avuga ati naje kubona nyuma muri posting bavuga ngo ni umukobwa wa ntuza wa Sakarije. Ariko message nabonye zari nyinshi cyane zishimiye ubwo butumwa, ariko hari n'izindi nabonagamo zikigaragaza yangenga bitekerezo. Kandi n'urubyiruko n'abana bakibyiruka, hari abana bakiziritse kuri uriya murage wa ideoloji ya supremacy hutu, bumva ko uko abazungu babivuze nuko bimeze, abatutsi barakandamije, abahutu barigaranzuye kandi abahutu bagomba gutegeka. Ntabwo intebe y'ubutegetsi ibaho umuntu umwe buri gihe, ariko ngoma y'abamere no ku ngoma y'uyu munsi niza Parmehutu zanyuzeho na MRND, ingoma y'ubutegetsi ni imwe, utegeka agashaka aho bafatanya. No ku ngoma z'abami mu Rwanda gusa no ku isi yose, n'abana bava indimwe ku mwami umwe ababyumva nyine bitware bati ni ikibazo cy'ibitekerezo. Ntabwo nakubwira ngo bitware bate, iyo umuntu atekereza gutya banza umwereke ukuri, nabanza agira ubushake bwo kugira ngo amenye ukuri. Hari wenda aho bitageraho vuba, habeho ingamba ababishinzwe nka za komisiyo z'ubumwe n'ubwiyunge cyangwa se zo kurwanya jenoside, bashake za strategies zituma ubumenyi bugera ku bantu benshi, bye kuguma muri milieu academique, abantu babimenye, kuko hari abana benshi babyumva gutyo kandi bakumva ni ukuri. Nibyo babonye ntamenye ko ino ideology ni nkuko bavuga ngo muri Afurika y'Epfo abana bavuka bakavuga ati umurage wa ntuza apartheid ni mwiza, abavukiye mu Burayi bati umurage wa nazisme na antisemitisme ni mwiza, tugomba kubutsimbararaho. Cyangwa se ibitoro tubona muri Amerika, abantu baba bati umurage wa ntuza wa supremacy blanche tugomba kubutsimbararaho. Ahandi amahirwe y'abandi bafite nuko bamenye ko ni ibintu bibi. Nk'Abadage nyuma y'intambara ya kabiri y'isi na jenoside y'Abayahudi bagize ikintu bise cya culpabilité. Haba n'abashakashatsi n'abafilozofe kabitwa Habermas bo kwerekana yuko Abadage bariho baricuza kubera ko ibintu byabaye n'agahomamunwa. Iyo process ntabwo iraba mu Rwanda. Sibyo bivuze, hari umunyamerika wanditse agatabo gatoya mu myaka ishize witwa Johnson, yerekana avuga ati ntabwo mu Rwanda kandi si abanyarwanda babitera, babandi babiremye na n'ubu baracyafite imbaraga zo kumya gukuririza ya ngengabitekerezo. Nibo bafite imbaraga, nibo barwanya leta batayihora amakosa yakoze necessairement, ahubwo bayihora yuko ni leta badashaka kubera yuko ntabwo ijyanye n'imyumvire yabo. Rero hari ibintu byinshi byo gukora, ariko cyane cyane abantu banze basobanukirwe kandi ababishinzwe barebe uburyo bakora kampanye iri massive yo kugira ngo abantu bamenye ukuri, kuko ibintu byose bavuga ngo abatutsi barakandamije. Umushakashatsi waje muri 1997 w'umupolonais witwa Chekhanowski ngira ngo yavuga ati mu Rwanda abamisiyoneri barabeshya n'abakoroni barabeshya, intuza akarengane gakorwa n'abazungu baje, donc abangaba ari abombi ari abamisiyoneri n'abantuza, ati karenze kure ibyo wakwimagine, ibyo watekereza. Ati inzego z'ubuyobozi za gakondo zari zifite kuzirengera abaturage bazo, atariko abangaba baje bazanye ibintu bishya biteye ubwoba, barazana abantu barenga 600 babikorereye n'abasirikare n'iki bakeneye amaposho, bakajya mu baturage bagasaruza ibintu ibyo kurya n'amatungo n'ibiki byose bagafata kandi ku mbaraga.
abamisiyoneri bashaka kubakisha inzu zubakije amatafari n'amategura, bakeneye abantu bikorera ibiti, bakeneye abatwika amatafari, bakeneye abikorera ibyo biti, barabikoresha abaturage. Ati iyo mirimo ikoreshwa abaturage, ni imirimo batigeze basabwa na rimwe mu buzima bwabo. Hari naho bageze bakajya barasa abaturage, irwaza barasha abaturage, abamisiyoneri barasha abaturage kubera ko banze classe barabarashe. Abamisiyoneri barasa abantu, raporo y'umuregional irabivuga ngo batwitse inzu irenga 100 bica abaturage batabarika, banyaga inka kubera ko abaturage bakubise abagande b'abakateshiste bagiye kubashyira igitugu kugira ngo bajye kwikorera ibiti byo guteka amatafari. Donc za obligation, hari n'imisoro yagiyeho ku bwa Musinga, umusoro witwa ngo irari yo kugira ngo bakorekisione ibintu byo guha abazungu bariho bagenda mu gihugu. Akarengane kazamwe n'abakoloni karenze cyane akashobora kuba kariho mu Rwanda, kandi noneho ubutegetsi abanyarwanda barabuhuriyeho, uwo ntuzabivuga ati ubutegetsi bwari disibe bishingiye kuri za lignage, donc ni imiryango, ntabwo ari ubwoko, si utututsi, ibintu byinshi. Donc hari ukuri kuragaragara, ubushakashatsi bwa vuba burabyerekana, ariko bikeneye kugira ngo bigere ku bantu benshi, kandi abantu bumve ko bagomba kwitandukanya n'umurage mubi, kuko iriya ni racisme isanzwe nk'uko tuyibona nyine abazungu bariho bica abirabura hera muri Amerika bashingiye ku rwango gusa. Ni doje y'urwango, nta murage urimo, nta muntu ugomba kwitsimbira ngo bavuge ngo basogokuruza ngo cyangwa basogokuru ngo bari parmehutu ngo ni ishyaka rya gakondo ngo ni ishyaka ngo rirengera Rwanda nyamwinshi. Ntaho bihuriye, ni ikinyoma, ni urwango, ni ubugome. Murakoze cyane. Uko mu byise ngira ngo ntawe wabihitamo keretse afite ikibazo cy'ubwenge. Dusoreje aha, ukomeze kugira ibihe byiza. Rwanda ukarire nguhogore, Rwanda rwiza rw'akanyarwanda ure intambara yadushumurije amashitani y'amoko yose ayironda kuko inzika inzangano, ay'ubusambo, ay'ubusahuzi, amacumu y'amacinya hamwe na korera ndetse n'ayirari iry'ubutegetsi. U Rwanda rwacu rw'abanyarwanda mu myaka yarwo yose turwanya amacakubiri n'inzangano mu ivangura iryo ari ryo ryose ry'umuntu cyangwa amatsinda, bitanga ubumwe bw'abanyarwanda mu mahoro mu iterambere, bitanga u Rwanda ruzira jenoside, u Rwanda rwuzuye ubusabane ku bantu cyangwa amatsinda yose y'abanyarwanda. Don't forget to subscribe to Abwenj channel. Abwenj channel. Wisdom House.